Nkuko mwakomeje kugenda mubibona ku mavideo amwe n'amwe nagiye ntambutsa kuri YouTube channel y'abiyayo 250, uyu ni umunsi w'ibatiza ndetse n'ihesha ry'amasakramento nikomeza icyarimwe. Aha turi ni kuri Regina Pacis. Ngira muri murabibona ko mushiki wanjye ndetse na Petit Frere uyu munsi ibintu bimeze neza. Mushiki wanjye na Petit Frere uyu munsi umwe yakomejwe, undi yahawe amasakramento. Harya uwabatijwe ninde? Niwe wabatijwe. Wowe wakoze iki? Mbabarira utubwire, nibwo wariye kuri ukarisitiya bwa mbere? Ukurikije ukuntu wayumvishe, wumvishe imeze ute? Numvaga ari ikintu nazi. Mwe numvaga ari nk'akantu karyohereye, kandi nkumva ari nk'akantu k'agapapuro kanjye. Buretse. Bajya bakunda kuvuga ko umubiri wa Kirisitu kenshi na kenshi uhaza uwawuriye. Ese ukimara kuwurya, inzara watakaga yakomeje iraza? Nahaze pe, kumva. Oya, ariko vugisha ukuri. Nahaze. Noneho ni iki kintu Kirisitu wari uryoshye. Ni iki kintu wabwira undi muntu utarabasha kurya ku mubiri wa Kirisitu? Urabona ko we ugize amahirwe, uwuriye uri mukuru, wumvisha uburyohe bwawo, mbese wabufirinze. Ni iki kintu wabwira undi muntu utarabasha kugera kuri ayo mahirwe yo kurya ku mubiri wa Kirisitu? Namushishikariza kuza nawe akabatizwa, agakomezwa, akawurya, kuko uraryoshye pe. Yego, uyu munsi wa none wakiriwe mu idini rikuru, idini rikunzwe cyane, idini riyoboye abandi bita Kiliziya Katolika. Wari usanzwe uba muri irihe dini rindi wabarizwagamo? Ugenda mu mwadeperi wuzuye. Uri umwadeperi wuzuye? Uri umwadeperi wuzuye? Nari. Ngo iki? Ujya mbabarira wanditse rwose. Buretse gato. Amagambo arashira. Mureke dukosore, wumva mumfotore mu cyane ntiwavuze. Mu cyaro ntabwo. So ngira muri komeza kugenda mubireba rero, nagiye mbariza amavideo amwe n'amwe ari kugenda atambuka hano kuri Regina Pacis ku munsi w'ikomeza ry'abakristu bemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwabo. Ngira ngo murimo muragenda mubibona. Nabwo ati ngewe nka professeur icyo kintu nta kintu na kimwe ntazabakorera, ntaho ntazagera, ntaho ntazagenda, hose nzahanyura ku bwanyu. Uyu munsi wa none rero nagira ngo mugende mukurikirana buri kimwe cyose ndibuze kugenda anyuzaho. Sorry, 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 sorry. Nanjye abanyamakuru niko twabaye batabigize umwuga. So bivuze ngo iki rero? Iyi video ndagira ngo wowe uri kuyireba none ahangaha, ko sha wari wambaye neza, urasa neza. Ariko mbere ngikora rero nabanje kugira ngo uri umuhereza. Njye naje kugira ngo ni umusomyi wo kwa padiri. Ye, nanze ko uri umusomyi sha. Asa abasomyi arabazi. Mu gihe cyacu dukomezwa twajyanaga tugategura imyambaro yo kwambara, none mwe musigaye mutegeka iyo kwambara. Kwa padiri niyo twambara. Ese rata nta mwambaro wawe se wari wateguye w'ubukwe ko nari nabonye? Wambayemo imbere wakambuye tukareba mwa? Oya. So ngira ngo muri kugira mubibona ko rero nabwo ati iyi video yose ndaza kwibahereza ari full video. Oya, ntabwo wacyapfa kungo uko niboneye. Tuba dukontorora, ariko murasa neza we. Aha ngaha rero turi kugana naho tugiye gufatira amafoto mu busitani bwa Regina Pacis. By'umwihariko abasaveri bari kwitoza, nabo ndaza kubereka video zabo mugere mureba. Bamwe mu bantu mutaba mubazi, hari abasaveri, abaskuti, abandi ni abakira ntabo muzi. Aya mavideo nayo ngiye gutambikamo, ngira ngo muri kujya mubibona. Ni hehe turi bujye kwifotoreza? Ni hari imbere. Yego. Reka nawe mbereke ko ka kantu babwiraga. Aba ni abaskuti, ni abasaveri. Umuryango w'urubyiruko urakora, urarera, hano umuryango koko ngeze kunda umuryango wenda bazanyice, kunda umuryango wenda bazanyice, kunda umuryango wenda bazanyice, kunda umuryango wenda bazanyice. WhatsApp biyayo 250 official. Ngira ngo mwabibonye ko n'abaskuti uyu mwanya wa none mbanje kubabereka. Nibyo bavuga ati rero Yesu akunda umuryango. Uyu munsi wa none maze kubereka abaskuti mu byo ari byo byose. Mbabwira ngo rero nta video n'imwe ntari buze kubereka. Nabwo ati biyayo 250, icyo mutazambonana ni ikizaba kidahari. By'umwihariko rero reka nze mbageze aha nabwiye ko ngiye kubafata video, full video isa neza y'aba bantu bacu babashije guhabwa ukarisitiya iya mbere, niko nabyita, kugira ngo birusheho kugenda bisa neza. Mbabwira ko ugomba gukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Zasha wa Rwanda. Sha, wambaye neza bro. Ariko wambariye hehe? Ninde muntu wakwambitse? Tubwire bande gufata video zamaze kugenda. Urumva uyu musore yambaye neza. So ku bantu batari rero, niyo petit frère najyaga mbabwira. Nuko angana gutya ariko ntago anduta. Bro, wambaye neza pe. Ariko ninde wakwambitse? Zashe Fashion niho wambariye. Niko kundi muntu wifuza kwambara nkawe, afite ikirori cy'ubukwe, afite gutegurira abantu runaka kugira bambare baberwe, nihe hantu yagusanga? Yagana haba muri Zashe. Yego. Umunyamakuru arakubiswe. So nk'uko muri kwibona rero, uyu niwe Kenzi wari unyirukankanye. Najya mbabwire ngo iminota 10 itaruzura ntabwo iyi video iri buze guhagarara. So reka rero duhagarare none, reka mufate akantu gatoya, ubundi tuturekere mu video ni mutoya. So mwakoze kuza rero. Icyo musabwa, mukari subscribe, like, share ndetse na comment kuri byayo 250. Ibindi ubundi ubu yamaze ubu turi live kuri YouTube channel ya 250 official. Kandi subscribe, like, share na comment, twikomereze.